wowe ukurikira The Venture TV Rwanda, aho uherereye hose nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Ku wa gatatu ni mu gitondo, nkwifurije gukomeza kugira igitondo cyiza. Nizera ko umunsi utangira neza, ibyo wateguye gukora byose bikaza kugenda neza nk'uko wabiteguye, bikaza kugendera ku murongo umwe nk'uko ubyifuza mu byifuzo byawe, kugira ngo ubashe kubona umusaruro wifuza, ubashe kubona icyo ukeneye. Tugarutse rero ku makuru na update cyane cyane dukorera kuri iyi channel ya The Venture TV Rwanda nk'uko bisanzwe. Nibutse ko turakora subscribe, ukora subscribe, numara gukora subscribe ukandi kunsogera hasi kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi mu biganiro byacu dukora, update tubagezaho hano za buri munsi, yaba mu gitondo, yaba saa sita ndetse na nimugoroba n'ikindi gihe cyose. Wowe kora subscribe, numara gukora subscribe ukore kunsogera kugira ngo ikiganiro cyose dukoze ujye ukibona kandi ukibonere ku gihe. Nje kugaruka ku kiri rero ku bakunzi ba PLFC, ni amakuru arimo kipe yarayikoze imyitozo nimugoroba, igira ndetse n'abashyitsi bayisuye cyane cyane nka nk'uhoze uri umuyobozi wayo, ubu ngubu ni umuyobozi w'icyubahiro wayo, General Mubaraka Muganga yaraye yisuye, ndetse na Major General Vincent Nyakarundi, mugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka, hano yaraye baraye basuye ekipe. Hari ubutumwa rero babageneye, hari agashimwe bavuze ko bagomba kugenera ekipe, agashimwe bavuze ko bagomba kugenera abakinnyi igihe barara base bakwitwara neza ku munsi wo ku wa gatandatu kuri Stade Amahoro bagasezerera Azam. So ubwo rero igihari ni iki, mbere yuko tubagezaho ibyara ibivugiwe muri iyo nama, ni aho twabyita inama kuko basanze ekipe iri ku myitozo baganira n'abakinnyi ndetse n'abatoza na chairman, by'umwihariko nk'umuyobozi wa ekipe yireberera buri munsi Richard Karasira Colonel yari ahari nawe. Ubwo rero mbere na mbere ariko ku bakunzi bayo bafana abanyamukanagira, ndagira ngo mumbwire muri comment, mumpe ibitekerezo byanyu, mumbwire muti murabona amahirwe ahari angana iki ku kuba APRFC yakuramo Azam, na amahirwe mubona angana gute, mumbwire muri comment. Eske birashoboka cyangwa se ntibishoboka, ibitekerezo byanyu mumanure muri comment, mumbwire mu byukuri ni by'agaciro, mumpe ibitekerezo kandi ngira ngo umukunzi wese wa peri nicyo yakifuje, bishobora gukunda cyangwa se ntibikunde, byose birashoboka, ariko hari icyizere wenda ko hari ikintu cyazakorwa runaka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, wenda ekipe ikitwara neza Azam ikavamo igakomeza round iri imbere, ubwo ikazareba n'ibya piramide. Ariko nimba mubyumva, murumva ko ubuyobozi bukuru bwahagurutse, ngira ngo afande kuva yigarukiye mu bintu bye, murumva ko mudu ntago ikiri yayindi umukasi wa wundi, kubera ko kuva yava ku buyobozi bwa APR akajya mu zindi nshingano zitandukanye, akazi gasanzwe ka buri munsi mu nshingano igihugu cyamushinze, ntabwo yakunze kuba hafi ya ekipe. Ngira ngo ahari ni nk'inshuro ya mbere yongiye kugera Shyorongi agiye kureba ekipe, ariko kuva yahageze akaganira n'abakinnyi ndetse n'abayobozi, ngira ngo abanyamahanga barimo babonye ko ibintu byahinduye isura, kuko ibona abajenerali babiri babagendereye, birashoboka ko wenda hari n'abandi bazabagenderera muri iki cyumweru, wenda nko kuwa gatanu ku myitozo ya nyuma, cyangwa se no kuri match bakazaba bahari baje kubashyigikira. Ibi byose ni ibintu wakwitega. Ubwo rero ni amakuru y'ingenzi twakomeza gutegereza. Icyo rero afande yatanzeho ubutumwa yahaye nk'abakinnyi, yavuze ko bifuza ko insinzi bayibona, bifuza ko Azam isezererwa ku munsi wo kwa gatandatu bagakomeza kuri round iri imbere, nayo bakaba bayirenga bagakomeza bajya mu matsinda, kuko urumva nicyo bifuza. Ni imikino ine igomba kugita mayininga future ndetse igahindura amateka ya ekipe ya APR. Ubwo rero afande yageneye ubutumwa abakinnyi avuga ati, nimugerageze mwitware neza, namwe icyo mwifuza, icyo mudusaba tuzakibaha, ariko nimusezerere Azam. Aragira ati, hari abakinnyi bashyashya bari muri ekipe baguzwe ni nk'abakinnyi bafite ingufu, hari icyo bitezweho bagomba gutanga cy'inyongera ku bakinnyi bari bahari twari dusanganywe b'Abanyarwanda. Ati, urugendo mpuzamahanga ni rwo cyane cyane tureba, kubera ko ekipe ya APR ni ekipe yamaze kubaka ibigwi n'ibirindiro muri shampiyona y'u Rwanda. Hano ntago intego nyamukuru ari shampiyona y'u Rwanda. Umuyobozi mukuru w'icyubahiro wa APR arakomeza agira ati, icyo twifuza, icyo tubakeneyeho ni ku ruhando mpuzamahanga, kugira ngo muhindure amateka, muhindure igitereko cya ekipe yacu. Aravuga ati, rero icyo mwifuza cyose mukidusabe, ikindi nimumara gusezerera Azam muzagihabwa
nk'uko muzaba mwakidusabye, ati ntacyo tudafite ntacyo tutabakorera, ariko natwe mudukorere icyo tubasaba. Ubwo rero murumva ko yanababwiye ko niba babwiye ati bavugane nk'abakinnyi, batume kapiteni icyo bifuza, abakinnyi ba kapiteni yasushe nk'uvuga ati twebwe ati akazi kacu tugomba kugakora, ariko umuyobozi we yavuze ko byanze bikunze bakuremo Azam ibindi bazabimubaza. Ngira ngo abakinnyi b'abanyarwanda bahise bishima, bakoma amashyi kubera ko baramuzi. Iryo jambo iyo arivuze riba ari ijambo rikomeye rwose, iyo mukozi ibyo yabasabye akanyenyeri karakandika kenshi cyane. Ubwo rero apeli irakomeza imyitozo uyu munsi ku wa gatatu ishyoronge nk'uko bisanzwe, ejo ku wa kane izakorera kuri Stade Amahoro, ku wa gatanu urumva nta Azam izahakorera, then ku wa gatandatu ni umunsi w'umukino, ni umunsi wa match kaba, ubwo ngubwo tuzitega ngo umusaruro uzavamo ari uwo.